Ziteka, ururembo rw'iwacu twarwubakiwe na Yesu, mu ijuru ry'Uwiteka twarwubakiwe na Yesu, mu ijuru ry'Uwiteka. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka. Kandi amazu yaho yose ararabagirana, kandi aruta cane rwose ay'abantu bubaka. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka. Yesu ariyo niwe mwami utwara abaho bose, kandi abamarayika baja bamuhimbaza iteka. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka, bangurutse nkagerayo, siyo niteka. Munsi y'intebe y'ubwami niho isoko ikomoka, ivamo y'amazi meza y'ubugingo bw'iteka. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka. Kandi aho niho wamera igiti c'ubugingo, ibibabi byaco byiza nibyo bikiza abantu. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka. Duhimbaze urwo rurembo rwo mu ijuru ry'Imana, nirwo Yesu Kristo wacu yadutunganirije. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka. Yesu tunganya imitima y'abakwizeye bose, tuje dukora ibyo ushaka, tuzabane mu ijuru. Tuje dukora ibyo ushaka, tuzabane mu ijuru. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka, bangurutse nkagerayo, kabisiyo niteka. Amen, amen.